Abanyeshuri bo ku rwunge rw'amashuri rwa Shyorongi mu karere ka Rulindo baratangaza ko bishimiye icyumba cy'umukobwa kigezweho bubakiwe kuko icyo bari basanganywe kitari kijyanye n'igihe. Ibi ni ibyatangajwe mu muhango wo gutaha iki cyumba ku mugaragaro, aho umuyobozi w'akarere ka Rulindo yagarutse ku kamaro kacyo akanashimira umufatanyabikorwa Eti Nyakabingo. Aba ni bamwe mu bo twaganiriye. Cya cyumba cyacu nyine kigiye kudufasha ibintu byinshi bitewe n'uko twaba dufite icyumba gitoya. Kaba twaka icyumba kimwe cyisanzuye buri muntu wese hari azajya ajya mu ruhare rwo kujyamo umukobwa. Nyine kigiye kudufasha kuko n'ubundi byatugoraga. Ubu ngubu nyine cyadufashije cyane. Icyo umukobwa batwubakiye ni cyiza cyane. Kizajya kidufasha mu buzima bwa buri munsi. Ibikoresho birahari bihagije. Bifite impinduka nyine kuko icyo twari dufite ntabwo cyari kimeze neza, nta bwogero bwari buhari, ariko nyine ubu ngubu hari ibintu byose, dushe na toilette, ibintu byose birahari bimeze neza. Icyumba cy'umukobwa kigiye kumfasha kubera yuko mbere nagiraga ikibazo nkabura ubufasha nyine bwo kwitunganya ngo nkomeze amasomo neza. Ariko ubu ngubu ibikoresho nabibonye, twabashimiye, baduhaye ibikoresho bihagije kandi icyumba ni cyiza, batwubakiye n'icyumba cyiza cyane. Sebagena Athanase uyobora urwunge rw'amashuri rwa Shyorongi mu murenge wa Shyorongi akarere ka Rulindo avuga ko afite ibyishimo byinshi kubera ko mbere icyumba bari bafite cy'umukobwa kitari kijyanywe n'igihe, ariko ubu bakaba bafite icyumba cyujuje ibisabwa. Ibyishimo twagize hano muri groupe scolaire ya Shyorongi, aho twakiriye inzu twubakiwe n'umufatanyabikorwa duturanye, umuyobozi wa Trinito Meto Nyakabingo akayubaka ku giti cye, umuzungu mwahoze mubona witwa Ruku Rogers. Uriya yayubatse ku giti cye atifashishije rwose amafaranga ya kampani ayobora. Twari dusanzwe dufite icyumba cy'umukobwa ariko kidafite ibyo nakwita ibyangombwa byose nkenerwa bigomba kuba mu cyumba cy'umukobwa. Meya w'akarere ka Rulindo Madame Mukanyirigira Judith asobanura impamvu n'akamaro k'icyumba cy'umukobwa ndetse akanaboneraho gushimira umufatanyabikorwa wacyubatse. Nitwa Judith Mukanyirigira, nkaba ndi umuyobozi w'akarere ka Rulindo. Nkaba ndi hano kuri GS Shyorongi, aho naje kwifatanya nabo kugira ngo iki gikorwa kuko mana tumaze kugitaha ni igikorwa kizafasha aba bana b'abakobwa, kugira ngo murabizi ko mu mateka yacu kubera n'ubumenyi abantu baragiye bahabwa usanga bagera muri ibi bihe aribyo byatumye icyumba gitegurwa batari bagira ubumenyi bwinshi akaba n'abatungurwa. Ikiriho ni cyiza cyane ko hateguwaho bazajya bigishirizwa akabasha no gusobanukirwa birimo mibaho ni ibiki. Nkaba numva rero ngira ngo iyi Eti Nyakabingo nayo yadufashije kubaka icyumba cy'umukobwa. Nkabonye ko ni ibikorwa byinshi bitandukanye, harimo nkabonye ko baratanga inka, igikorwa cyiza cyane abantu bagomba no kugira ubuzima bwiza baranakomeza. Ibi ni mu nshingano zabo nk'abantu baba baje gukorera ahantu ziri mu nshingano zo kugira ngo bafashe kominote barimo bakoreramo. Ni ibikorwa byiza cyane rero dufatanya, dusaba n'abandi bafatanyabikorwa kugira ngo nabo batere ikirenge mu cyabo bakore nk'ibyabo. Uko ubona ko hari abantu bakora ibintu biri soft byoroheje, ariko iki kirori ko igikorwa kigaragarira buri muntu wese ubona kandi gifitiye kominote akamaro. Aho ikigo kiri urabona ko kuba Eti Nyakabingo iri ahangaha Shyorongi ni inyungu kuri byo. Iki cyumba cy'umukobwa cyubatswe n'umuyobozi wa kompanyi Eti Nyakabingo ucukura amabuye y'agaciro mu karere ka Rulindo murenge wa Shyorongi bwana Ruku Rogers, cyuzuye mu minsi 14 kikaba gitwaye amafaranga y'u Rwanda asaga miliyoni 75, kikaba kije gusimbura icyari gihari cyagaragaraga nk'ikitajyanye n'igihe. Jean Damascene Nsengiyumva, Prime TV mu karere ka Rulindo.